Mu buzima hari byinshi bitugora tugakora cyane birenze ubushobozi bwacu inkomizo nk'izo twaraziteye umugongo tukarya ibibonetse ntabyo gutoranya yewe tugakorana n'imbaraga zacu zose bikanga ko twatera imbere ariko ntabyo gucika intege urongera ukagerageza ukongera ukagerageza kugira ngo babandi babayeho bishigikirije wowe babashe kubaho neza kabone n'ubwo wakora ibirenze uko ushoboye gutwara imizigo mbega ugakora buri kimwe cyose kandi ubona ko kirenze ubushobozi bwawe ariko ukahaba nk'umugabo ibyo ngibyo nibyo bigaragaza umugabo nyawe nawe rero niba ukora uko ushoboye kugira ngo utunge umuryango much respect for you muri ubu buzima intambwe ya mbere bigoranye cyane imbogamizi gucika intege ugatangira ukibaza ute si ibingibi koko nzabigeraho cyangwa ahangaha ni hahandi usanga birangiye usubiye inyuma ukavuga uti sinshobora uka giving up izindi ntambwe ziba zoroshye icya mbere ni ugutera intambwe ya mbere tegereza ureke ngerageze urebe ntuzigere ucika intege gukora ibyo ukunda mu ntangiro bizaba bigoranye ariko uko igihe kizaza bizarangira ugeze ku ntsinzi muri ubu buzima abantu twese turangana gusa iyo dutandukaniraho ni amahirwe y'akazi n'ibyo dukora niyo mpamvu rero muri ubu buzima ntawe agakwiye kwishyira hejuru kubera ko ntawe amenya ngo ejo hahishe iki niyo mpamvu bavuga ngo never judge book by its cover muri ubu buzima hari ubwo biba bisaba gufata umwanzuro woroheje kugira ngo ubuzima buhinduke niba aho bipfira ufata umwanzuro uyu munsi urenga ubuzima bwawe burage nawe wifuza igenda ubukwiye kumenya buriya nta gihe cya nyacyo kijya kibaho fatira n'amahirwe uyu munsi urebe byose ngo birahinduke byose kubigeraho bisaba inshuti nziza niba utarafunga iyi account hari igihe ari ubwa nyuma ubonye video nk'izi muri ubu buzima ubwo naganiraga na sogokuru naramubajije ndetse ubutunzi bwa mbere mu isi ni ubuhe maze nawe mu kunsubiza arambwira ngo ubutunzi bwa mbere ku isi ni ubuzima bufite icyo bumariye abandi hari intwari zitwitangira gusa abantu bagahindukira akaba ari bo bakugambanira abandi witangiraga ugahita ufata umwanzuro wo kubareka bw'impamvu abantu beza bakunda guhinduka babi niba utaramfurowinga hari igihe ari ubwa nyuma ubonye video nk'izi ngizi ubuzima ni urugendo uko bimeze kose uzagera ahacitsemo bigusaba ikiraro rero muri ubu buzima hari abazakubera ikiraro kugira ngo ugere ku ntego zawe nicyo gituma udakwiye kuzibagirwa habe na gatoya wa muntu wakoze uko ashoboye kose kugira ngo ugere ku nzozi zawe kandi uzazirikane ko gushimira ari ngombwa mu buzima uyu munsi munyemerere dutangire gutya hari benshi bakora cyane iminsi igahinduka ariko ntihagire igihinduka ku mibereho yabo gusa ibyo ntibituma bitwa abanyantege nke kuko buzuye umuhate n'ubwenge bw'ibituma bakomeza guharanira icyo bashaka kugeraho mu buzima bwabo umubyeyi w'umumama uhagarara mu nshingano z'umubyeyi w'umupapa n'umumama icyarimwe ari wenyine uyu nguyu ntabwo akwiye gucirwa urubanza na rimwe ahubwo uyu nguyu akwiye icyubahiro n'umudari cyangwa se umuringa w'ishimwe ngaho kuri wowe wakuze ubona mama akora nk'umutima ngo abana babone uko babaho neza hindukira umubwire uti warakuze mama niba kandi atakiriho wihangane ukomere cyane nzi neza ko mu ijuru ahari akureba kandi aguteze amatwi yese ntuzigere usiga umukunzi wawe ngo ugende kubera ko ibihe bibaye bibi ahubwo jya ubwira sorry kuri abo bose bakwizeza ko baguha urukundo n'ibyishimo kandi nanone hari abazaza bitwaje amafaranga abo ngabo nabo uzabakatire ahubwo usanga umukunzi wawe kubera ko umusize n'akanyana gato yagwa icyo mukwiye kumenya ni uko ubukene uyu munsi buraza ariko mufatanyije mwabigeraho ejo n'ejo bundi mwakira fake love ni urukundo rutari urwa nyarwo ikimenyetso cya mbere kizagaragaza uru rukundo rutari urwa nyarwo ni uko uyu mukunzi wawe cyangwa uyu nguwo muri mu rukundo atazishimira ngo aterwe ishema nawe ikimenyetso cya kabiri azagira ukwikunda ikimenyetso cya gatatu azakunda kuguha imana ariko ntakubahe ikimenyetso cya kane nta mwanya azigera kubonera real love urukundo rw'ukuri uru rukundo rero rwo rurangwa n'iki ni uko muzakundana
nuko umwe azita ku wundi n'undi akamwitaho, nuko muzubahana, nuko muzajya muhana umwanya mugategana amatwi, ikindi muzarwanirana ishyaka, ikindi cyanyuma na nyuma nuko muzahana umwanya. Yego, nibyo kuzajya byuka uzajya ubuka kuri imfubyi, kubera ko kuba imfubyi ntabwo bimenyerwa, ariko inshuro nyinshi bituma uvamo umugabo. Komera, ufite uwo wakundaga wabuze, wa wundi wajyaga kwitaho akagutetesha akagukorera buri kimwe, none kuri iyi nshuro ukaba ubyikorera. Mu buzima, niba udafite izi ndangagaciro zirindwi, nta muntu n'umwe uzakubaha. Guca bugufi, kureba kure, kuvuga make, gutega amatwi, kumva, kumvira ndetse no kuba. Yesu, uyu munsi reka twivugire ku nshuti ndetse n'ubushuti muri rusange. Ubushuti mu busanzwe bwubakiye ku bintu bibiri, kubahana ndetse no kwizerana. Ariko rero witondere abo ngabo wizera, kandi ntugashyire icyizere cyane cyane mu nshuti, kubera ko inshuti zirahinduka. Papa wanjye niwe wajyaga akunda kumbwira ati, buri gihe ugerageze kwibuka abanzi bawe ndetse n'izo nshuti zawe, kubera ko nta n'umwe ukwiye kwizerwa. Yego, nibyo, wabyumvise neza. Ahanini kizakubwira ko umubano wanyu ntawe uzagera ni uko akenshi uzasanga mutaganira ku bibazo mufitanye kugira ngo mubashe kubikemura, cyane ko inkingi muzubaka urukundo nta yindi ari ukuganira.